Ndabaramukije kandi ndabasuhuje aho muherereye hose mu mpande z'isi barahagaragara n'abari mu bwiherero abari mu buvumo abatemere kuvuga ururimi rwabo kubera ko bihishe abari mu magereza abari mu nkiko basiragizwa abari mu bindi bihugu babavangura ko ari abanyarwanda Baba girira ibyamfura mbi mu burenganzira bwabo bari mu makambi bari mu mashyamba ya Kongo bose muri rusange ndabasuhuje ndabaramukije ntangira ku karirimbo kandi mwumvise ko nabyubahirije nagakuki kugira ngo ntaza kunona amasezerano n'amatora nabonye ejo muri commentaire ndagira ngo nsubize umuntu wibwira ko abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu ari bicucu cyangwa se ko abahutu bavukanye urwango siko biri ntabwo ariko bimeze ndaje ngo rero nisubirize abantu bamwe bibwira ko jewe mako ngo ngira ivangura nanga abatutsi ntabwo ariko biri ushaka kubimenya azaje kubanza aparirize aho nakuriye amenye ngo imiryango y'abatutsi nakoranye nayo twari tubanye gute byari bimeze bite naho kunyumva uko mvuga mba mfite ibimenyetso bifatika byinshi cyane Batutsi niba mutabizi niba data bukwe niba mabukwe niba amasenge niba mama wacu batabizi ro babimenye ntabwo ari ukora ibyo mvuga ntaba mbizi kandi barahari nabo bazaje banyumoza bavuga bati uratubeshyera uratubeshye ibyo mvuga ntabwo ari buri muntu wese ubivuga abahutu ubasiga barusha uburyarya abatutsi cyo ngicyo nkibabwire uwibeshya ko ashobora kuba beshye umuhutu arishuka Abahutu nsigaye mbona basigaye bafite uburyarya burenze ubwa babatutsi babandi bazamane bavuga ngo bafite uburyarya abahutu bo birarenze wibeshya ko umuhutu wa mbere ya cyami kiriya gihe ashobora kuba ari wa muhutu wa cyagi ni nazo ndyarya za mbere kankwereka ndyarya ya mbere banzurebe rucagwa niba ari umuhutu niba ari umututsi byaranyobeye ibaze nabaho mbivuguko Reba bampura iki uwo twiganye nzinda muzi neza. Reba. Reba ukuna byina reba ukuna hamireza. Reba ukuna vuga ngo his excellence. Reba bari abahutu bari abavuga ngo babasubijemo ngo babasubijemo ngo ubugingo umwuka simbizi ngo babavuye ngo ubuhutu. Unyumve urwo buryarya buryo umuntu hakwa ni mubi kuruta uhaka. Buriya muntu ucinye inkoro ndakubwira ngo abafite ubugome buruta ubwa wa wundi ari gucinya inkoro kubera iki icya mbere cyo abazi kumusoma abazi cyakunda abazi neza ati aha mpagiye bya bibi we arara yiga technique z'ukuntu azaza akora utuntu ku buryo wa mutware n'abajya akadamarara uriya bene uriya rero niwe wamwica ko abamuzi Nibutazi yo strategy utazi ubwo bwenge ntabwo wabivumbura ntabwo wamenya uko hakwa none tekezo umuntu buzu uko bahakwa kabati uri bari abakunda ibi abazi neza ibyo bakunda kaza kavuga ati rwose abahutu basaba imbabazi mwizina nsabye imbabazi mwizina rya bahutu
nuko yamaze kukwiga agasanga ko icyo wifuza nuko abahutuba gupfukamira urumva reba none umuntu bita uriya muhutundi Pierre Damien Habumuremyi urebe ukuntu abantu bahakwa ari babi kurutuhaka uriya muntu ujya guhakishwa utugambo n'ibiki n'ibiki ni mubi cyane ijambo ni ribi ririca kandi gakiza ati nyakubwa face lady ati urabona ko ati hano mu gihugu aho nsize hariya ati ngenga bitekereza irahari ati biri hano ntabwo biba hari ari aho byararenze ati abatutsi n'abahutu tabatutsi basumbije ingenga bitekereza abahutu zantera hamwe urumva uwo muntu ya aba yamaze kumenya ko baba ndi bacitse kwicumu nabo bigumuye bifatanije n'abahutu bari basanganywe mu gihugu none bikaba byababaje ibwami mu nda y'ingoma ko umuti ari uko namubwira iryo jambo kuko nzi ko ariyo bari kugona hariya kugira ngo banyumve nimara guhakuku rwose nda umwana mwiza n'ubutabazajya bansaba ibitekerezo na wagenda kore homework home nagiye muhira avuga ati bari abantu ko twirirwanye ni ibiganiro nagiye mbona buriya ntibashaka iki buriya si cyo bashaka we abasoma mbere y'igi umva uwo muntu ukuntu abari mubi nibyo nabwiraga rero abantu bibeshya ko ngo abahutu ngo nta bwenge bafite abahubwo abahutu ni babi ni babi kubera ko bo ubu barakureba bakagusomamo icyo ushaka kubera bako bakanzwe hari cyo babonye muri makireho ndagira ngo nisubirize umuntu bita Tito Rutaremara nari maze kuvuga ko abahutu bo muri 50 mbere ya 59 sibo bubu none ndagira ngo nkubwire ngo rero urashinza ati urwango rw'abahutu banga batutsi ruva urwango nge ntabwo ngira muhutu uzanabaze nitwa muhutu mwema ntabwo ari iryo uyu munsi z'iryo n'isi uyu munsi rimaze imyaka n'imyaniko ntarwango ngira rwo kwanga abatutsi ntarwango ngira rwo kwanga abahutu ntarwango ngira rwo kwanga abatwa yewe akabira kose kuri jye igikuru nuko unyubaha tukubahana nushake ntunkunde ninshake singukunde ariko twubahane duhane uburenganzira bwa muntu nicyo nakindi singomwe kuba duturanye tuvuge nk'umuntu ba hejuru yanjye ninjiye iwe rimwe kandi hashize imyaka bana barasohoka bagakina bana bakajyana ku ishuri singomba ngo mwaramutse ngo mwiriwe gute oya ntambutse nicaye muri prairie ndabyumva ndamugenda mwikiriza nkuko abikora cyangwa ntabikore nta mwenda mfite nta n'uwo mufite okay noneho rero urwo rwango rero wo wiceka uri gutangira amazi yamaze gutemba ibi byose uri kwibonamo ibwo bwo bufite na propaganda ufite byararangiye ko mwagaragaje icyo ingoma ya cyami yari imaze kuva kiriya gihe nta mategeko yabagaho nta radio mpuzamahanga zabagaho nta burenganzira bwa muntu bwari buriho yewe n'ibyawo n'ibyo byari bwamenyekane indege zagurukaga sinzi ko zanganaga imodoka zagendaga nta zabagaho muri iyo myaka 500 muvuga usibye ko ari n'ikinyoma ubwenge mufite nta myaka 500 mwayobora abantu mbabwije ukuri ko mukomeje nk'ubugome mbona muri gukora uribaza ko hari imyaka 100 mwamara simbizi nabo mwabyaye babashize foriyo ntabwo isi ishobora gukomeza ibarebuko we ibarebuko ndabwize ukuri mwaba mwashize ariko aka kanya impamvu ubona abahutu biturije ya mitego kubabwira ngo murababwira ngo barakare no kanya ahubwo nshaka barajya baza bakantuka bariya abantu nibo nshaka ndagira ngo mbavure nta gitutsi na kimwe ndabona abantutsi ntacyo pe kandi n'inshuti zanjye mujye mwihangana mbonye umuntu ari kuntuka aho ni sawa murekaze kwanza ubundi gushaka nk'abantu barya abantu nka 200 ku munsi gye bataraboneka nta kazi n'abandi gukora foriyo ndababwiza ukuri kandi none rero Tito nkubwire ubugome mwari mufite kiya gihe
mucunaguza abahutu babahingira ku buntu ntimunabahembe umugani wa bikindi wabona umugore mwiza ukabura mutwaye abagore babo babonkereza abana ibyo twarabyize mu mateka buduri kwiga turakanuye ducanye ku maso babaheka mutarwaye babatwaza agaciro umuntu ko itabi ryanyu mucira mu kanwa batega mu gacira mubaci bitsina amasimbukanwa mugashyira karinga ibyo byose nkubwiye ni duce nkubwiza ukuri byanga aho twose bazakubwira nkuko makomba bwira genda ashaka kuvura urwanda Tito ntabwo ufite ikizere cyo kubaho kirusha njye w'icyo mfite nkubwiza ukuri ariko kujya ngo nkomeze mbeho nzaba ikigoryi nkawe nsaze nkawe napfaka kanya nsize ijambo cyubaka abanyarwanda kuko niba ugitekereza ko baba hutu babandi bacyagi uzavuga bakagutinya cyakoraje sindimo ikindi ajya nkumenyeshe ko Tito nta bushobozi ufite bwo kunyica wowe umunsi wanjye utaragera isaha n'isegonda nibigera ntibyaca muri we byaca muri aba ngaba aha abademokrati banyu mwiratana ndanabanga ibyo ngibyo mbibwira abantu bose bari inshuti zanjye rwose zibakunda mu byumve ko ndabanga niwe babateruye bashyira hariya nta n'ikindi nanjye abademokrati ndabizi ko Trump adakunzwe ko nta kibi aba republican banzaniye hariya n'indyarya wenda se bazisubira simbize kagasaza simbize ukuntu ibintu bimeze Tito uba wumva ukuntu mba mvuga perezida wa hano na kagasaza kangaka k'impumyi kagenda gatsitara ku ntebe urumva noneho icyo wakwishuka cyose rero ngo abahutu ngo babangira iki nabikubwiye tubyibagirwe da kw'ibyo byari mu gihe cy'ubujiji ko byari ko abantu batari baramenye ko batari ariko se ko mwabikomeje kandi mukiga mwemere kwiga mwenyine indatwa ari z'abana b'abatutsi ibutare kubwo bugome n'ubundi mwabugumanye nzajya mvuga abatutsi hamujye mwitonda abatutsi b'abatutsi ba rubanda rugufi nabo bari kumwe na basogokuru na basogokuruza wanyu bakubitwaga iboko kimwe ako gatsiko nkakariya mubona kabicanye babavanara niko kashibutse kuri ubwo bugome bw'icyo gihe ngomba kujya mbabwira ko nta kintu nta kubabembereza nta bantu babarimo muri abagome murabicanye muri amabandi muri ibisambo none rero kwa ngo gukuri nzira ku muri Matito amakosa yose njya mbona bamwe birirwa baburana ngo kwa Habyarimana kwa Kayibanda kwa mbonye umutwa kwa Habyarimana kwa Kayibanda biriya bintu byose nuko abantu badatekereza ziriya republika zose zabayeho z'abahutu zarahuzagurikaga bari bafite ubwoba abandi bari kwiruhutsa babona simple gest ati cha gukora nk'abandi aya makosa yose yabo bahutu narayababariye kuko naje gusanga bayatewe na karinga yari yabicaye kugatwa amakosa mubara ku bahutu nta na kimwe kijana cy'ingoma y'ubwami ni kubera iki reba ibintu muri gukora aka kanya reba imyaka ishize kuva 5 n'9 6 n'9 7 n'9 8 n'9 2 n'9 2019 hashize imyaka 62 noneho reba ukuntu mumeze mwarize mwabanye n'abantu mwabaye mu bihugu bifite uburenganzira bwa muntu mwagize reba ubugome mufite aka kanya n'imitima mimi mufite wibaze mu gicuku ari inyuma uko byari bimeze ubyibazeho nawe umbwire
niba rero Tito bibwira ko hari abahutu bashobora kuzakunda abantu bameze gutyo usibye n'abahutu n'abatutsi ntibazabakunda kibyimbye kimeneke niba wibwira ko hari abahutu babaswa bashobora kubakunda keretse abo ngo babarusha ubwenge mwibwira ko muhatse babarusha ubwenge bazi kuvuga ibyo mushaka kubera inda z'abananiye nkanjye nta sinzi ikintu wampereza ntacyo icyo ngicyo nkaba ngushubije n'aba bandi bajya bavuga ngo he ngo mako ngo wowe ngo turabizi neza ko ngo wanga abatutsi we sinanga abatutsi he mwitonde gese sinanga abatutsi sinanga abatutsi niba hariho n'inshuti zanjye za mbere ziba n'abana b'abatutsi bafite umutima bana b'abasopi tari ibyo ngibyo mwirirwa muza nabyo by'ubugome bwanyu ngo mwavuye hehe mwavuye hehe harusha Tanzania kugira abatutsi uzanze batutsi muri Tanzania bameze nkuko harurusha abana b'abagamba b'i Burundi ubututsi ni inshuti zanjye barahare genda kumusagurira se taraho mu ngagara mwari mwaronye mwarajabajabye mbabwiza ukuri niba hari abarusha abahimakazi bitonda bari Buganda ndabafite b'inshuti zanjye abaswamwe babatindi mwiyemera ngo no umunyabwenge iyo agize imana ikamusiga amavuta yo kuba umutegetsi kuko ni impano witwara neza ariko mwebwe mbagereranya na wa mugabo cyangwa wa musore wararagarota umukobwa w'abandi kera hashize akagura abandi basore inzoga bakamuterura bakamushyira mu nzu ngo nawe yarongoye wateruye umuntu w'abandi ntagukunda nta nubwo ateze kuzagukunda muzabyarana ariko ako gahinda ntazagashira kubera afite undi yakundaga mbabwire rero mwibwira ko mwafashe abahutu mpiri ugafata abanyarwanda mpiri mugafata abasope mpiri ubwo muribeshya burya si buno hanyuma rero ndumva nsubije babandi bajya bishaka guca hirya no hino mukanga kuvuga amoko yanyu maze ngo nta moko mugire nge ntabwo ndi ikigo gikigeza aho ngaho ikintu kintu ishobora kubabwira rero abantu nibareke kujya birirwa batumwanya abantu nibareke gutumwanya bareke gutumwanya batujijisha ndagira ngo nongere nsubize babandi bajya bango mako ngo wowe ngo murava ngo president yarapfuye kabona abahutu basamutse mbanze mbabwire kuba president ntabwo ari ukubaho nk'ikintu cyakibonwe mvuge wa mugani wa ntuze wa idamange ibyago bimaze iminsi biba n'ibintu biba mu gihugu bitwereka ikijya mbere mbabwize ukuri ko FPR si ubwa mbere yabeshye niyo mpamvu mubyemera nabwe ngo mwebwe mwabahutu umwe mwabanyarwanda mwahoze mu gihugu muracyafite ikibazo mu mutwe ni kubera iki babeshye batwagira mu ngu ngo hari ibyo bagiye kuzana ngo bagiye kuzana impinduka reka da batanubwo bari bambaye arusha bagezeyo amasezerano ari muzi ko basinye sejo tubimenye ko ari abahutu basinye gusa si twagira mu ngu wabivuze muri imyaka ishize kuva muri 1993 ayo masezerano aba kugeza murebe imyaka ishize uwavutse uwo munsi ari kuzukuruza niho tumenye ko abagabo twumva ngo bagiye arusha gusinya kumbe ntibasinye baretse abahutu barasinya seje mubyumvise abandi batireka dati biriya bintu biri kuba makowe uravuga ko perezida yaba adahari akajya mu nama akabeshya abazungu akabeshya ba Merkel hariya mu Budage akabeshya mu Bufaransa akabeshya hehe mwebwe ndababwiza ukuri mwe mufite ikibazo gikomeye none se nindi uri gukora biriya bintu nindi ufite ubwoba bw'uko mu Rwanda hakongera akameneka amaraso kandi aribo babikoze
umushinga w'ibyabaye mu Rwanda muri bazo kinkotanya arizo zari zifite ubushobozi nta bushobozi udafite ubwenge nta n'ubushobozi ubufite ndabwiza kuri ko ibitekerezo bihenze kuruta indege ihenze ku isi ibitekerezo bihenze kurusha satellite ihenze ku isi icyogajuru gihenze ku isi ibitekerezo birusha iyi session hano hepfo ya naza hano ku nyanja itekerezo ufite igitekerezo ufite umutungo ushoboka ntikubera iki muri baza ko aba bazungu ari abasazi icyo bashaka nuko bazi neza ko bari barasaruye ku bugome bwa Kagame none bari gukina utu video babyinye bagize gute bageze gutari no ajyanama bafitana muri opposition babwira ati noneho byandi muri gukora dore biri feki rwose n'umuntu wese yabibona muhindure mugiruko muziri imbere nzajya mbabwira none se mwabigo ryimwe mbanze mbabaza president wanyu kirazira ko abonana n'abaturage be reba nka video bareba koze ngo reka mbanze nkureho ngo nibi nari nambaye ngo tumaze n'igihe tudaterana mwabigorye imwe ibigorye ndi gutuka nibyo nkunda mukaje mugira ngo ndabatukira umutima mu mvoya ntabwo bamaze igihe tuvuga ati president nawe ati umunsi inama ya ministre yateranye afashe imyanzuro yagize gute mwaje mbona n'ubufoto ku mazu mutwa bati zoom irafifitse none uyu munsi bize gukora kandi ati tumaze n'igihe tudaterana koko mwabonye inama nkiriye yakagombye kumurikirwa abanyarwanda bose ngo biruhutse noneho ku inama yateranye ibibazo byabo bagiye kubyiga ibya ngondo bagiye kubyigaho ibibazo by'abaturage bari kuraswa basenyerwa bahohoterwa bigiye gusubira nubwo bateranye hari undi muntu mwahabonye aho rira jambo ryavugirwa cyangwa muragira ngo nange nzaze impore nkabiriya nicaye aha nibyo mushaka ni murebe ibikorwa ni murebe musaruro w'ibintu murebe icyabanje ejo niba kuba ngo imodoka itukuraciye aha hatari hari umuhanda ukabuzi kwejo nta muhanda bari bari gukora umuhanda uzabyemere none bari kukwereka ishyamba ibiti n'amabuye imodoka itari igifari isanzwe ngo imodoka itukuraciye aha ngaha yanyuze he byagenze bite yagurutse mwaje mufungura mu mutwe mukareba abantu bari kurwana na genocide bageretse ku bantu bagafata imirambo y'abahutu n'abatutsi bishwe bakabivanga aho bimaze kugaragara bari kubati riri yashya noneho bikagaragara kandi twebwe twabikoze tuzajya he Kagame yari pfiriye ninde uri muri iyi misiyo no mu Fransa n'uyu munyamerika hano genda soma mbabwiza kuri ndasoma tazaya mujya ngo nirirwa nicaye gusa udashaka kumenya amabanga ari muri ibi bihugu n'akazi kawe nawe ubongereza ejo nababwiye umushahara perezida wa Amerika akorera amafaranga akorera ntiyamutunga muri iki gihugu bayakura hariye none habandi batirekada ati buriya byose babeshye bigorye none se iyi oni muri kuvuga ntabwo ariyo yahaye uruhushya inkotanyi guhanura indege habyara imana abaperezida babiri bagapfa nk'imbwa barangiza mwebwe mudashaka kubyumva umupfakazi wa Habyarimana bakavuga ko ari umujenosideri mwibaze ibyo bintu nirwo rubanza aregwa aho murawumva ndashaka kumenya aho isi iri kujya n'akazi kanyu nimusinzire ngo mu Yesu azaza mwirwe mu msengero muvuza amapendo n'ingoma n'ibiki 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 icyo muracyumva kuki mutagishyira mu bwenge bwanyu abantu baguye ikibeho minwari ntiyari ihari yakoze iki baratujirije bakatubwira ngo bazatanga ubuhamya bazagera gute bahembwa n'iki samabuye y'agaciro ya Kongo ikiraro si mwebwe hari ikindi gihugu cyari kwemera kujya cyakira ariya mabuye y'agaciro
hari kindi gihugu cyari kwemera gutanga abasirikari bacyo ngo bajye guteza akaduruvayo muri birahugu ngiki cyo bahemberwa noneho rero ingabo zawo ni impunzi zarashwe zihari ntibabanaga mu nkambi batabaye nde bataba nta telefone bagiraga Amerika nifite amafoto y'ibyo bintu byose hano ko byagenze mwarangiza ngo biri ase ni tekinika ko baba tekinitse hari yase mwari bwa bishize n'umunsi numwe indege zawo ni zagendaga zerekana impunzi ziri ngo bazirase oni se niki uyu muti plan ashyiramo 75% kwijana aha nicaye kayitegeka icyo bagomba gukora ibyo guhishwa bakabihishwa ibyo kugira gute bakabigira gute ntiwabaza umuturage hano muri Amerika ngo abikubwire mbabwije ukuri ni intama z'Imana nta kintu baza kuri Afrika ibyo bindira mukomeza mwibaza Kabarebe ntabwo yabaye ntuze chef d'état major mu bihugu bibiri ibyo se naryo ni tekinika n'ibyabaye none muri cara mukamara umwaka n'igice mutarabona president no ubu twabonye technology mwarangiza ngo president twamubonye mbabwizukuri mufite ibibazo cyakoreje mbabwizukuri ko je sinzafa nkuru rwanyu n'uzanyisha tuzabanza twumvikana urumva noneho rero ikintu mbabwiye kimwe mugomba kumenya mwabahutumwe niba mudafunguye mu mutwe ngo ubwize umuntu kuri umubwira uti ntabwo tuzumvikana ntuzanshuka utambwiye aho data mwamutwikiye menye ko ari ivu nzahajye materekerere mutambwiye icyo bo mwamushyizemo mutambwiye urupfu mwamwishe icyo gihe wari uhare ayandi manyanga yareke aka kanya ni mwebwe mbona muhurura muriruka muri kubundikira uwabiciye ndavuga izi nkotanyi ziri hano hanze ngo zifite amashyaka ziri kugira gute abatutsi nabo ntiborohewe abamaze kumenya ko inkotanyi zabiciye bo bazanga urunuka kurusha abahutu babwiza ukuri nimwe kuvuga kuri mwese muri abakirisitu ngo muri abakirisitu muri ibi sinzi ibyo mwiga wowe ukiriho ugihumeka kakanya ntabwo kwari kuyangura inkoko zo muri Amerika urya amapiza urye ni byinshi cyane ari byo mbona nange ntaza amazina urantunga nari nitungiye n'amateke n'imyumbati byo kwa nyogokuru nagira amahirwe nkarenzaho uwo mukeke cyangwa Tanganyika yaba yamenye nange bakampereza kumukaka murabuzi nizo ndagara mbisa icyo mbabwiye rero wowe ukiriho ukaba uri gukina na roho zarenganye ukaba uri kuzigambanira uzabibona wowe ugitandaraje ngo urimuraneka ngo FPL ntukanshuke ntabwo tunganye ubwenge gute ufite ubudahangarwa bwo kujya kuneke FPL ukaza ugakorana namako kambwire mbwiwe n'igize ibyo ubwire FPL umvuye witonde nzi gupima ibihenzi no kureba nshobora kuba mu bukene ukampa n'umwenda nambara nkawanga nshobora kuba mu bukene ukanga buri nyama nkazanga nkarya ibijumba nshobora kubaho nisiga isabune nshobora kuryama kwitaka itakiri mwitonde ibyo bindi rero by'ibihuha muzana mugira mute nuko bazabarangiza nk'abasinye amasezerano n'undi barangiza bakabakira muri CDN ubundi karacinikove bakazikiranura misire bakazestara cyari kizere bari baryamye uyu munsi bagoragoje barabeshya iki bakabona byose turateguye dushyize hari aka kanya ndagira ngo mbabwize ukuri ko nta kindi kintu gisigaye
abanyarwanda ari mushira ubwoba cyane ubwo andasira kuri kamera ndi nabanguye ku rugamba ni mushira ubwoba muve mu mafuti ndi guteganya kuzabakora ikiganiro mbabwire uburyo ntako ntagize ndwana kuri leta y'u Burundi bananyumve kandi bari kumbona muri 2007 byari bikomeye aho senira jabu bari bapanze bari barangije Peter Buya yararokotse nzabaha makuru neza kumugaragara je mako ariko abonagiriye neza nibo bashatse kunyica n'ubundi bwo bwenge bw'abahutu nzabaha makuru mbabwire ngo mako ninde mutazajya mukomeza munyibeshyaho nzabaha makuru zakora video neza nta bintu byo kubesha nta biki je mako banyibeshyo bagira ngo ndajya mu mugambi wo kwakira hariya ngo zari miliyoni zingahe usenera jabo mwari kumwe sawa mukomere kandi imana ibazigame ndabakunda mwese mugira amahoro y'imana ducane ku maso mu rukundo nture mututsi ngumangire ngo izuru rye nta muhutu ngumangire ngo inkaya mazuru yanjye batwaye ikikwere mo ni bizura atari giza kweri mushaka no kugera mwe muri kagurisha ry'abantu bafite amazuru mani twise umuzungu ikintu cyose kibyaza umusaruro kumwebwe murandeba mukanyinuka ariko nta nubwo mundosha ubwenge kandi buriya ndi mwiza ndi nisugi mu bitekerezo murakoze rero mugire amahoro oya sindi sugi mu bitekerezo ngo ndi sugi mu bitekerezo by'urwango aho ndi sugi kuko mu bitekerezo by'ukuri aho ngaho rwose aho naratomvukoye muzi byo bita gutomvukora sawa rero mukomere ndabakunda mugire icyumweru cyiza abakiri ku cyumweru muri Australia naho ngira ngo bari kwinjira mu kuwa mbere mwese mukomereho muri kwisi hose mwiyubake ntimunywe inzoga gusa ngo murongore ubundi mubyine mugura mu modoka meza mwubaka amazu ikibazo kiracyahari okay bye.